ntabwo akiri kuri level ye. Sibyo? None uriya mugabo mu rugamba no kuza kuvuga ibi bintu byose bimeze nkaho yacanganyikiwe na agahinda gakabije no gushaka ko kugira ngo arebe ko yarwana kireziye ndasaba imbabazi cyangwa se amubwire ati chill down dusubirane kandi rero ibyo kuri kirezi ntago bizashoboka binashoboka rero niho kumubwira ati urashaka hiki wamvuye inyuma niyo reaction ya kirezi nimba yaratanze ikirego urumva nimba yaratanze ikirego kibintu abantu bamaranye imyaka 12 babantu uko biri kose mbere ntazibana zidakomanya amahembe na mbere hari ukuntu hazagamo utuntu sibyo iyi myaka rero nitubireba neza turasanga impamvu y'ibi ngibi ari nko kumubwira ati yenda turangizanye sinkigushaka ahubwo urashaka ubwize nkuri kunyihambiraho wirukanka umutangazamakuru ushyira amakuru hanze ibyo ntagutumye ikindi wirukanka umutangazamakuru uvuga ibyo wiboneye wandetse genyine by the way ni naryo kose uriya mugabo yakoze yagomba kureka kirezi ukore nimba aranasambanye kuri telefone binahari n'ibyo bimenyetsa bifite biranamureba kanabireka uko akamuva inyuma sibyo we ngo uburyo urushatse wavuze waruvuze ko ngo bigaragara ko bataki kugeza mwebwo we ubirebera he ndabirebera ku magambo kirezi yivuze ko nubwo bafatanye kirere n'ubutaka bidashoboka ko yasubirana nawe aho kugira ngo asubirane nawe yajya he ariko uzi umuntu uhitamo kujya mu nda y'isi kuruta uko yabana n'undi hari ibintu bidasobanutse muri iyi kesi umwihanganire njyewe ndabivuga nkarayira ntabwo mbivuga nk'uko itegeko ribigena sibyo ndabivuga nkanjye impamvu mvuze ko hari ibintu bidasobanutse reka ntangire uko iyi story yatangiye ndumva narabikurikiranye Azariya w'imyaka 40 ni umugabo wa Esteri ikirezi aba bombi twarababonye kuri social media by'umwihariko kuri iyi channel ya Baraka ariko uwo nabanje kubona mbere ni kirezi kirezi tujyana namwakiriye ikiganiro cyanyira bukwe n'abakazi kirezi yabanje kuza gutanga ubuhamya ni ubuhamya buri wese atanga ubuhamya sibyo buri wese araza akavuga ati cyo byambayeho bira mu rugo byagenze uku abo twabanaga byagenze abantu benshi batanga ubuhamya kandi cyo binatwaye twabifashe nk'ubuhamya bikarangira tubumva nyine nuko byarangiye ariko ahantu byahise binterera amakenga no guhita ntangira gutekereza ko harimo ikibazo nuko nyuma y'iyi saga nyuma y'ubu buhamya hahise hazamo saga y'uwo bashakanye bihita bisa nkaho harimo urugamba njyewe rero nahise ntangira kubona ko hari ukuntu kirezi yabanje ku ibi bintu yarabizi yarazi nuko bizakurikirana sibyo kuko ndabisobanura uko byagiye uko step by step abantu banyumve neza kirezi yarazi aravuga ati njyewe nari nashatse mu muryango ufite za nyabingi ufite amashitani sibyo ati ndateseka koko anavuga kuri nyirabukwe ati nyira da mabukwe jewe mbihuza rero nuko uyu mugore ashobora kuba yarazi ikiri bukurikire what is next ikiri bukurikire akabanza gusasira uriya mugabo natangiye kubona ameze nk'ufite ihungabana muri we yarafite akantu kameze nka yari yaracanganyikiwe kuko n'uburyo avugamo n'uburyo kiyavuzemo wabonaga ko ameze nk'umuntu ufite ikintu cy'igihunga cy'icyoba ikintu kimeze nkaho hari nk'ikintu kiri kumwirukankana koko hari ibyo yavuze tunamugira umusazi hari n'ibyo yavuze tumubona ko yacanganyikiwe kandi koko yari yacanganyikiwe mu mutwe we
yarafi no mu maso ubwoba bumugaragaraho icyaha numvishe muri ibyo uyu muntu yavuze ko ashindwa naho harimo gusebanya si byo gusebanya uriya mugore nawe yarasebanyije yasebanyije umugabo yasebyeje umugabo ananatandukira yinjira no mu muryango washatsemo nawe iki cyaha yaragikoze si byo yasebeje umugabo anasebye umuryango we ko bagiranye abingi n'abazimu na nibitega ni ibintu nk'ibyo sibyo nawe iki cyaha yaragikoze guhoza ku nkeke rero uwo bashakanye guhoza ku nkeke uwo bashakanye haraho Esteri avuga ko umugabo we muri interview yakoze hari interview yakoze umubaza ngo ese wari umaze igihe kingana gutuzi ku mugabo wawe adahari yafunguwe atari muri gereza yes atarari muri gereza avuga ko hashize ukwezi mbimenye sibyo adafunzwe iyo nayo narayumvisha ati hashize ukwezi mbimenye ko umugabo adafunze umugabo nawe ati ngiye kuva naba sindajya muri gereza nimwe yes reka rero twinjire mu buryo bwa bw'icyo kiganiro mwagiranye kuba waramubajije ngo umaze igihe kingana gute uzi neza ko umugabo wawe adafunzwe bisobanura ko wowe hari amakuru cyangwa se hari amakuru we yitangiye avuga ko umugabo afunzwe kuko naranakibonye ikiganiro umukobwa yakoze umukozi yakoraga mu rugo rwe yes kivuga ko ngo nyirabuja yababwiraga ko umugabo we afunzwe le contraire atarafunzwe reka rero twinjiye muri dosiye umugore n'umugabo babana mu nzu umwana n'umubyeyi babana mu nzu cyangwa se n'abandi bantu babana mu nzu babana munsi y'igisenge kimwe iyo umwe abuze cyangwa se aburi irengero urareportinga ujya mu nzego z'umutekano ukavuga ati nyamara nabanaga n'umuntu gira gute ndamubura inzego z'umutekano rero iyo zikubwiye ko afunze abafunze koko ariko iyo bije kugaragara koko atarafunze ayo makuru uba warayakuye ubona ko Esther yakubwiye ko umugabo yari wenda nibampamagara niba guhamagara uzamuba yego nanjye nimuba sinzaba nkosheje ntabwo yarukosheje rwose ko sinabamuharabitse yarabimbwiye yarabivuze uriya mugore ninde oguhakana ko yabivuze urakoze cyane rero nagiraga ngo ube umutangabuhamya mu kiganiro ndi mu kiganiro ndi mu kiganiro urakoze cyane uyu mu kiganiro mubwiye amakuru cyangwa amakuru ntabwo yatwaye uko yakabaye nakabaye gusa nagira nyafate nyine uko nguko nagira nyafate uko nguko hari abantu bibajije ndi kuvuga nti hari umuntu wampamagaye ambwira ko umugabo yamubwiye ko yamubwira wata muri Kayonza ngira ngo abari kutwumva nyine nababwiye ko hari umuntu wampamagaye ngira ngo ni wowe nababwiye ko hari umuntu wampamagaye ambwira ko umugabo yamubwira yuko ari muri Kayonza ariho yivurije ko yashimuswe yego rwose ngo ku kigo nderabuzima cya Gahini ni Rukara Rukara yambwira ngo yabyita kuri ibitaro ariko ni ukudasobanukirwa nanjye narabaje mpanga ni Gahini ni Rukara nako Rukara ko ari ibitaro bya Rukara ariko ntabwo ari ibitaro bya Rukara bibaho abaho ni ikigo nderabuzima cy'abihayimana cya Rukara yes reka nizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko muri amahoro natwe turakomeye turashima imana nta kibazo na kimwe dufite nawe udukurikiye ufite ikibazo yambaze mukama kandi cyangwa se usenga imana kugira ngo byose bikemuke turi mu isi y'ibibazo turi mu isi y'ibisitaza turi mu isi y'ibyishimo turi mu isi y'amarira
donc ibintu byose biri ku isi tugomba guhura nabyo nago byahura n'imiti n'amabuye natwe turi ku isi kandi byaremewe nyine kugira ngo bihure n'abari ku isi niyo mpamvu kondisiyo waba urimo yose y'ubuzima cyangwa se itakoroheye senga nyagasani kugira ngo ubashe kwikomereramo nawe uri mu bihe byiza senga nyagasani utazahananuka cyane ko byo ari nabi bikurushaho rayira umeze neza dushimira imana urakomeye ari hari akantu uvuze ngo ntago ibintu bitubaho nyine ibintu bibi bitubaho ngo nago byahura n'ibiti n'amabuye wa muntu we biriya bintu nabyo nuko bitivugira bihura nabyo cyane none se uzi imvura y'amahindu iri gukubita igiti amababi agatobagurika nuko kitavuga buriya cyakatubwiye ko kigowe uzi izuba ryatse rikagicanira mpaka amababi gashiraho kigasigara cyasamye kimeze ngo uko kitavuga cyakaba kitubwira ko kigowe rero kacyo wasanga ariko cyaremwe cyaremewe kiba ariko cyaremewe nticyagira impinduka ariko igicyo kintu kikibayeho kikagira shanjoma nkuko umuntu agira shanjoma none siyo nishimye iyo nishimye sinseka iyo mbabaye sinzinga umunya ubwo rero shanjoma reaction ngira ikintu kibikimbayeho inako nacyo kigira reaction ubwo rero kiba ariko cyaremewe cyaguma ruko kimeze ntigihinduke nta mpinduka cyagira cyaguma gifite ibiti bitoshye amababi atoshye mu gihe cy'izuba nticyume cyaguma gifite amababi meza adatobaguritse mu gihe cy'urubura ubwo rero iyo reaction niki nabyo mujye mubigira impuhwe nyamara utabigira impuhwe zo kubakisha amabuye hano kagiye akandagira ehe amabuye aya mabuye yo impamvu ntavuga ngo nibyo yaremewe gukora sibyo nkuko kurabona n'ubundi nyakandagira reka guma ari yaya nta nshanjo magira bisobanura iki ko nta kibazo ibyo nayakoreye ibyo nakoreye aya mabuye nta kibazo biyateye kuba ko biba biyateye ikibazo nayakandagiraho akagira impinduka ariko hari igihe by'impinduka zagiye ukandagira ikirenge bikagira akandura mbese si impinduka oya ibyo biratandukanye niwe waya ushaka kuyatwara nayo waya hohoteye Laila turakwakira nanone. Koze cyane. Kuri Baraka TV. Merci. Na Ike TV Show. Na Ike TV Show. Ike TV Show. Kora subscribe. Ko mwashyigikiye mwabantu. Mura mukoko muranzizi. Ushaka ko bagukurikirana n'ubuhe buryo bwo. Bakore subscribe bajye banankurikirana. Nawe ugiye hose bagukurikirane cyangwa kuri channel gusa. Bitwaye iki? Uretse iri jambo rifite ubusobanuro gukurikirana umuntu no kumukurikira biratandukanye bajye bankurikira ntibakankurikirane bajye bankurikira mujye mudukurikira kuri Ike TV Show mujye mudukurikira kuri Baraka TV kuri subscribe bisareka nshimire abantu bahitamo kuba abanyamuryango bacu umunsi ku munsi muri abantu b'agaciro muri abantu b'umumaro kuri twebwe gushimira ibitekerezo byanyu n'inyunganizi cyane ko ari mwe dukora nyine ibitagenda neza cyangwa se aho twakosheje twakira feedback zanyu twakira inama zanyu biba bikenewe cyane hano umeze neza nakomeye gose nk'amabuye ugashize nakoranye ikiganiro n'umupapa ejo bundi nkohereza reka ushobora kuba utarakumvise neza reka nze nongere nagufungure neza kugira ngo ubanze ukumve neza nkohereza akantu kurenga kano kantu n'umuntu yanyuhereje tariki ya gatandatu mutarama uyu mwaka RIB yafunze umugabo witwa Nshimwe Mukiza Azaria w'imyaka 40 akurikiranyweho ibyaha bitandatu bikurikira gucura umugambi wo gukora icyaha cyo kwica guza ku nyacyo bashyingiranywe gukoresha umutungo w'urugo mu buryo bw'uburiganya gukoresha ibikangisho guhohotera wacitse ku icumu rya jenoside gutangaza amakuru y'ibihuha ibi byaha uko ari bitandatu arakekwa kuba yarabikoze mu bihe bitandukanye Nahera kuki wagize reaction ku cyaha cya kiganiro nagiranye n'uriya mugabo ndetse n'icyo umugore nagiye mbona ubugira reaction kubera iki
hari ibintu bidasobanutse muri iyi kesi umunyihanganire njyewe ndabivuga nkarayira ntabwo mbivuga nk'uko itegeko ribigena sibyo ndabivuga nkanjye impamvu mvuze ko hari ibintu bidasobanutse reka ntangire uko iyi story yatangiye ndumva narabikurikiranye Azaria w'imyaka 40 n'umugabo wa Esther Kirezi aba bombi twarababonye kuri social media by'umwihariko kuri iyi channel ya Baraka ariko uwo nabanje kubona mbere ni Kirezi Kirezi tujyana namwakiriye ikiganiro cyanyira bukwe yes nabakaza Kirezi yabanje kuza gutanga ubuhamya n'ubuhamya buri wese atanga ubuhamya sibyo buri wese araza akavuga ati cyo ibyambayeho bira mu rugo byagenze uko abo twabanaga byagenze abantu benshi batanga ubuhamya kandi cyo binatwaye twabifashe nk'ubuhamya bikarangira tumva nyine nuko byarangiye ariko abantu byose binterera amakenga no guhita ntangira gutekereza ko harimo ikibazo nuko nyuma yisaga nyuma y'ubu buhamya hahise hazamo saga y'uwo bashakanye bita bisa nkaho hari mu rugamba jyewe rero nahise ntangira kubona ko hari ukuntu Kirezi yabanje ku ibi bintu yarabizi yarazi nuko bizakurikirana sibyo kuko ndabisobanura uko byagiye uko step by step abantu banyumve neza Kirezi yaraza aravuga ati jyewe nari nashatse mu muryango ufite za nyabingi ufite amashitani sibyo ati ndateseka koko anavuga kuri nyirabukwe ati nyira da mabukwe bibwana twite tibimeze neza uravugaga abana ba Esther ibyo bibwana tibintu nk'ibyo yego none se wenda tutari kwakomeza wihangana ntabwo nguceye mu ijambo bayira gutanga ubuhamya bo yego ndabyemera ni na byiza kuko hari igihe utanga ubuhamya bugafasha umuntu wari muri bya bihe bibi kuko hatari hazamo n'ikibazo ntabageze abona ko buri buhamya ari bubi byabaye bibi aho bibaye ikibazo n'umugabo we nabisobanuye wabisobanuye ubu buhamya nk'uko buri wese aza gatanga ubuhamya nta nicyo bwari bunatwaye kuba umuntu yanavuga amagambo akomeretsa yabwiwe ntacyo bitwaye kuko bituma hari n'abantu bakuba hafi bakaguhumuriza komera ihangana uhamye ntacyo gutwaye pe ariko ikintu cyatumye kiri gutuma mvuga ko harimo ikibazo ubu buhamya nyuma yabwo hahise hazamo ikintu kimeze nk'ihangana hagati y'umugore n'umugabo jyewe mbihuza rero nuko uyu mugore ashobora kuba yarazi ikiri bukurikire what is next ikiri bukurikira akabanza gusasira akabanza gutanga abagabo sibyo kugira ngo nihagira nuza kuvuga ibyo wakorewe nawe ameze nk'umushinja birangire wa wundi yaramaje gukubura inzira yaraharuye amayira hakikare sibyo yabanje avuga urugo yashatsemo nyirabukwe abarozi bazimu n'abashyose nyuma yaho duhita tubona umugabo araza ati nyamara jyewe nibwo byavuzwe ngo biriya ntabwo ari byo ahubwo jyewe umugore wanjye yarasambanye kuri video call ndamwifatira amajije kusambana aranamfungisha aranshimutisha niko yavuze nyuma yo kumenya ukuri kubikorwa nawe nabo babikorana uriya mugabo yarashimutishije uriya mugabo natangiye kubona ameze nk'ufite ihungabana muri we yarafite akantu kameze nka yari yaracanganyikiwe kuko n'uburyo avugamo n'uburyo kiyavuzemo wabonaga ko ameze nk'umuntu ufite ikintu cy'igihunga cy'icyoba ikintu kimeze nkaho hari nk'ikintu kiri kumwirukankana koko hari ibyo yavuze tunamugira umusazi hari n'ibyo yavuze tumubona ko yacanganyikiwe kandi koko yari yacanganyikiwe mu mutwe we yarafi no mu maso ubwoba bumugaragaraho sibyo ari nabyo byatumye atabwa muri yombi byazemo ibya by'uko ashinjwa ko yasebanyije ku mbuga nkoranyambaga sibyo
yego ni cyaha yaragikoze ariko turebe uyu muntu se we kugikora byatewe ni imbarutso yo gukora icyaha imbarutso yatewe ni imbarutso imbarutso yo gukora icyaha yaturutsewe ikindi buriya bwoba twamubonanye mu maso buriya umuntu yafite ubwoba n'igihunga afite nihungabana ahuragura ibintu byose ikimurimo cyose n'ikimujemo cyose aravuga nicyo atemere kuvugana cyarakivuga sibyo ntabwo twigize tubona ko uyu muntu nawe hari ikibazo afite ahubwo twabonye ibyo hakoze gusa sibyo ntabwo biri bukureho ndacyavuga kuvuga ngiye nkangerayira ntabwo ndi kubivuga uko itegeko ribigena uko itegeko ryo riza rireba ibyaha wakoze ntabwo nyuma bareba amaranga mutima yawe ariko icyitegeko rigena nicyo bakurikiza sibyo ariko impamvu mvuga ko harimo ikibazo haraho icyaha numvishe muri ibyo uyu muntu yavuze ko ashinjwa naho harimo gusebanya sibyo gusebanya uriya mugore nawe yarasebanyije yasebanyije umugabo yasebeje umugabo ananatandukira yinjira no mu muryango washatsemo nawe iki cyaha yaragikoze sibyo yasebeje umugabo anasebye umuryango we ko bagiranya bingi n'abazimu na n'ibitega ibintu nk'ibyo sibyo nawe iki cyaha yaragikoze guhoza ku nkeke rero uwo bashakanye guhoza ku nkeke uwo bashakanye haraho Esteri avuga ko umugabo we muri interview yakoze hari interview yakoze umubaza ngo ese wari umaze igihe kingana gute uzi ko umugabo wawe adahari yafunguwe atari muri gereza yes atari ari muri gereza avuga ko hashize ukwezi mbimenye sibyo adafunzwe iyo nayo narayumvisha ati hashize ukwezi mbimenye ko umugabo adafunze umugabo nawe ati ngiye kuvana naba sindajya muri gereza nimwe yes reka rero twinjire mu buryo bwa bw'icyo kiganiro mwagiranye kuba waramubajije ngo umaze igihe kingana gute uzi neza ko umugabo wawe adafunzwe bisobanura ko wowe hari amakuru cyangwa se hari amakuru we yitangiye avuga ko umugabo afunzwe kuko naranakibonye ikiganiro umukobwa yakoze umukozi yakoraga mu rugo rwe yes kivuga ko ngo nyirabuja yababwiraga ko umugabo we afunzwe le contraire atarafunzwe reka rero twinjiye muri iyi dosiye umugore n'umugabo babana mu nzu umwana n'umubyeyi babana mu nzu cyangwa se n'abandi bantu babana mu nzu babana munsi y'igisenge kimwe iyo umwe abuze cyangwa se aburi irengero urareporting ujya mu nzego z'umutekano ukavuga ati nyamara nabanaga n'umuntu gira gute ndamubura inzego z'umutekano rero iyo zikubwiye ko afunze abafunze koko ariko iyo bije kugaragara koko atarafunze ayo makuru uba warayakuye aho harimo ikibazo ni ukuvuga aho wari uvuze ngo wenda nshara amakuru nawe mfite cyangwa asangiye nawe njye muri icyo kiganiro namukoresheje mbere y'uko nkorana n'umugabo akira turi kwikoranira ikiganiro cya ba nyirabukwe n'abakazana donc nane musanzana ku Ruyenzi niho twagikoreye ubwo mpamusanga ariko n'ubundi yari yarambwiye ku mugabo afunzwe si n'ubundi mpamusanga yabimpamirije ku mugabo afunzwe sibyo noneho dukora ikiganiro ubwo ariko icyo gihe twagikoraga nzi ko umugabo afunzwe nyine ko yakomeje kumuhoza ku nkeke nk'uko icyaha kirimo hariya cyangwa se icyo mukurikirana niho kirimo hariya avuga ko umugabo nyine afunzwe ubwo nanjye niko nari mbizi niko nari mbizi twakoranye ikiganiro ariko nzi noneho nyuma nyine nza gutungurwa nakiriye telefone y'umugabo wampamagaye ambwira ko yavuganye n'uriya mugabo adafunzwe ukumva nyine nakiriye ibintu bibiri bitandukanye none uko biri kose inzego z'umutekano ntizishobora guha amakuru nyiri umuntu uje kubaregera ko yabuze umuntu ngo zimubwire ko afunze adafunzwe aho Esteri yarabeshye anabeshyera inzego zishinzwe umutekano ubwo ndi kuvuga ko ayo makuru yatangaga nahereza n'abo bantu bandi nabo babanaga ni amakuru mahimbano nawe cyaha yaragikoze icyo nacyo kimuriho sibyo nawe yakoze icyaha nk'uko undi yahimbye inkuru nawe yahimbye inkuru yuko afunze kandi adafukereka nimba hari ahabiziranye n'izo nzego z'umutekano zabimubwiye icyo ariko nimba
umugabo atarafunzwe uko biri kose umugore yarazahari uranyumva icyo nshaka kuvuga umugore yarazahari kuko aba atarazahari yari kujya kuri reportinga still nabivuze yubuze umuntu utewe unafite impungenge zaho uwo muntu ari unafite ikibazo cy'uko uwo muntu ese ari muzima cyangwa ntari muzima ujya kubibaza ukanabikurikirana mu nzego z'umutekano bakagufasha kumushaka rero nimba uwo mugabo atarafunze kandi ntanabikurikirane ngo avuge ko uwo mugabo we bamufashe kumushaka muri icyo gihe yari amaze atari kumwe nawe yarazahari sibyo ubwo ndabihuza no ku mugabo wako yashimuse yes aho naho twahatekereza tukahareba noneho nkongera nkagaruka nkibaza ese mu cyaha numvishemo kindi mu byaregwa ngira ngo cya kane nimba atari cya gatatu kivuga ko ashobora kuba aregwamo kure kuhoza ku nkeke uwo bashakanye iki kirego cyageze muri ribu nyuma y'uko umugabo abonetse atanze buriya buhamya ese cyari kirimo mbere reka nsubize rero muri ibyo bibazo bibiri ndibajije reka nanisubize nimba cyari kirimo mbere sibyo twakabaye twibazwa kuki atagikurikiranweho icyo gihe kigwa kije nona nimba kije cyaragiyemo nyuma ese uwagitanze we kuki yahisemo kuregera icyo kintu kuko ntekereza ko nyuma yaho buriya buhamya bugiye hanze ntabwo bari bakibana ntabwo babanaga none se umuntu ahoza ku nkeke undi batari kumwe ese umuntu ashyira ku nkeke uwo bashakanye kereka nimba harabayeho kwitiranya ibyaha bakavuga ko yenda kuba yarashyize hanze buriya buhamya ariko kumuhoza ku nkeke ariko siko bimeze kuko kiriya cyana nacyo gifite inyito kwacyo cyuko yashyize hanze yasebeje sibyo urumva gifite inyito kwacyo nta hantu gifite aho gihuriye no guhuza ku nkeke rero nimba guhuza ku nkeke cyararezwe nyuma y'uriya mugabo abonetse akakire uwakitangiye ikirego ko bamuhoza ku nkeke akagitanga n'uwo arega ko amuhoza ku nkeke batabana aha naho harimo ikibazo sibyo noneho nkongera nkareba nkakurikirana ese ko mu bintu twabonye byose hano nawe uyu kirezi nawe hari ibyaha tubona yakoze we kuki inzego zishinzwe umutekano no kubutabera kuko zitabikurikirana ariko impamvu nikeka nyo wenda umugabo yaraje yatanga ikirego cy'ibyamubayeho muri ribu abivuga ku mbuga nkoranyambaga niko mbitekereza wenda wasanga ari uko atatanze ikirego wenda wasanga kubera ko ari muri gereza ashobora gutanga ikirego ntawamenya wenda dutegereza na wazatanga ikirego natanga tuzabona ibyo turi kwibaza byabaye cyangwa se biteshwa agaciro bitewe n'uko azabikoze mpitagiye nta cyaha kijya giteshwa agaciro ngo nuko cyaregewe mpitagiye bibaho se iyo ari icyaha kiba ari icyaha ni gatozi ntikijya gitakaza agaciro ntigiteshwa agaciro ngo nuko ngo cya none se ubu ntabwo ujya ubona abantu bata muri yombi kandi barateye abana amada mu myaka 18 ishize bikamenyekana bakabafunga ari nyuma y'igihe icyaha rero gihora ari icyaha igihe cyose kimenyekaniye ko ari icyaha ahubwo nimba uyu mugabo afite umunyamategeko cyangwa atanamufite nawe hano abantu baharebeho turebye kuki se umugabo ataba yabikoze ese akagira ukwihangana ubwo umugabo akava mu rugo ari byahunze byose birashoboka kuko twabonye no mu byaha ashinjwa harimo ibivuga ngo gusakaza amakuru y'ibihuha birashoboka ko uyu mugabo nawe njyewe ndi kuvuga point of view yanjye uko mbibona birashoboka ko uyu mugabo nawe hari ukuntu yabonye arimo arengera mu rugo rwe agafata umwanzuro hari abantu banishimutisha
Rubizi akanishimutisha ubwe kugira ngo azabone uko agereka icya Esteri ko yamushimutishije agerageza gukavaringa icyaha we yaba amakosa ye cyangwa se ibyaha yaba yamaje kumukorera yaba umuhanga kuko ko ubundi azamire nanze kumukiganira ariko numvise kesi yambwiye yo gushimutwa aravuga ati noneho harimo impamvu yatuma tuganira kuko aha naho reka amagarukeho ese umuntu washimuswe usibye nawe umugabo w'ubwanwa w'imyaka 40 nkuriye nabonye n'umwana w'imyaka 5-6 aziko gushimuta ari cyaha gushimutwa no gushimuta ari cyaha we kuki yashimuswe nkuko yabyivugiye akava mu rushimutiro akaza yirukira kuri social media naho ntaje gushaka ubutabera aha naho hari ikibazo sibyo kuza ukajya kuvuga ngo narashimuswe mpora mbibwira abantu izi kamera ntabwo ari urukiko hano nta butabera buhaba bajye banamenya ibyo baza kuhavugira nibyo batahavugira ugana inzego zigufasha zikurikirana ziguha ubutabera kuko iyi publique usibye kuza twa gusomamo ihungabana na trauma niki kinacyo ndakigarukaho ukuri ya mugabo birashoboka ko yarafite igyunga no mu mwaso urabona muko ari uriya mugabo buriya bwoba yavuganye itanga yavuganye mu itangazamakuru ndetse araho nabonye umwe mu banyamakuru yavuze ati jyewe nanagerageza kumuhagarika akavuga ati ndashaka bigere kure ndashaka ati ndashaka cano nyinshi sibyo mbivugiraho ibi bintu bisobanura ko we yumvaga ameze yarameze nk'uri marirukankanwa nti nka kwakundi ubona hari ikintu kikuri inyuma ukarwana uvuga uti ukabona aho uri kwihisha ntihahagije ukagerageza kutsindagira kure hashoboka ngo urebe ko we yarameze nk'uri gushaka ubuhungiro bw'ibyo avuyemo icyo ni kimwe ahandi kugerageza kwanaliza aba yatari we wishimutishije nkuko tubitekereza aba yatari we wishimutishije yari kuza yarafite igihunga sibyo yarafite igihunga ariko nkuko mwamugiriye inama yari no kwicara gatuza urumva akajya akaza mu itangazamakuru kubivuga avuye kuko ni ahantu honyine kuri polisi twirukira twese iyo dushaka umutekano sibyo iyaza kuba atari we wishimutishije ahantu mwumve neza iyaza kuba atari we yarashimuswe buriya bwoba yari kuvanaho bamushimutiye n'abamushimusa bacitse yari kuza bwirukankana ajya kuri polisi gushaka umutekano kuko ntabwo yari nta sekirite yari kuba yizeye yo kugenda kicara ngo nabacitse ndi bari kugaruka bakanamushimura nicyo numva ari kuza agahita akora immediately akajya kuri polisi akavuga ati nashimutswe nari nashimutiwe wanaha agatanga ibimenyetso by'ibyo avuyemo sibyo iyo aza kuba atari we wishimutishije yenda akaza kuri kamera akanazana buriya bwoba avuye kwishinganisha no gushaka umutekano we aho ni hamwe reka rero tugaruke nimba ari we wishimutishije ari nawe mpita nshingira cyane kira n'akabazo ko bishoboka ko nimba atarafunze koko akamara igihe yarabuze ko nabyo bishoboka ko yaba arishimutishije yego ariko unabihuze nuvuga uti niba bishoboka ko yaba arishimutishije unabihuze no kuba umugore yaravuga ngo arafunzwe yes bihuze no kuba yarishimutishije yes nimba yarishimutishije nabwo sibyo yari kuza agahimba icyaha yari kuba ari ibintu yateguye yaranashyizemo kuko uko kwishimutisha kwishimutisha kwe kwari kuba gufite intego nibyo agamije yenda bifite aho yenda arashaka gushyirishamo este cyangwa ashaka gushyirishamo n'undi wari we wese yari kugira ibintu ahimba bifite aho binahuriye n'uwo ngo ari kuba ashaka gushyirishamo sibyo ariko nimba ntabyo yahimbye kuri abo dutekereza ko yaba yarashaka kubashyirishamo ahubwo bo bagatekereza bakamutekereza aho yari ari
batafitiye amakuru aho naho hari ikibazo niyo mpamvu mbabwira ngo iyi ntuza iyi bato uru rugamba cyangwa se iyi kese yabo irimo ibintu bikomeye cyane irimo ubucukumbuzi bwimbitse bw'ibintu by'ubwiru mushobora kuzasanga binjemo n'abandi bantu cyane muranyumva bizazamo n'abandi bantu mutanakekaga ko babizamo birimo babandi uriya mugabo yivugiye ko bamuteraga ubwoba bamushyiraga iterabwoba bashobora kuba ari nabo bamushimuse bashobora kuba ari nabo bari bafitanye umubano bihariye n'umugore we ngaho mpuriza icyo kintu cyo kuba umudamu yaravugaga ko umugabo afunzwe udagihuze no kuba umugabo yakishimutije turareba tese umudamu yabonye abuze igihe umugabo abuze igihe kinini umugabo mu rugo uyu mugore nawe reka mpite hano hantu naho maso vugewe uyu mugore nawe nimba hari abantu bamushinja banamuhamiriza ko koko yavuga igihe ry'ibara ry'umugabo we yivugiraga ko umugabo wafunze ahubwo ribu nayo ibikurikirana ibi bintu ivuga iti ese amakuru wavugaga yuko umugabo wafunze nyamara utazi ahari wayakuraga he aha naho baharebe njye ndabihamije na kurindi kuko yarabinyibwiriye turi mu kiganiro njyewe ndavugisha ukuri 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 kuko ari umugabo urukundo icyo nagitaho kibi nagitangaza ariko ari n'umugore sinatinya kukubwira ko ari umugabo afunzwe ndi guhamagara ubu muri telefoni si byo wampamagaye umugabo wa ikirezi yawe yarazi neza ko halo kamera bonsoir bonsoir ça va oui ça va comment s'est passé votre journée monsieur Estelle yakubwiye ko umugabo yari benda mu niba mpamagara bishukuri niba guhamagara uzamuba yego nanjye nimuba sinzaba nkosheje ntabwo yarukosheje rwose ko sinaba muharabitse yarabimbwiye oh yarabivuze uriya mugore ninde wo guhakana ko yabivuze urakoze cyane rero nageraga ngo ube umutangabuhamya mu kiganiro ndi mu kiganiro ndi mu kiganiro urakoze cyane uyu mu kiganiro mubwiye amakuru cyangwa amakuru ntabwo yatwaye uko yakabaye nakamara ko nakabaye gusa nageranye afashe nyine ukongoko nyafata uko ngo hari abantu bibajije ndi kuvuga nti hari umuntu wampamagaye ambwira ko umugabo yamubwiye ko imukira wacya muri Kayonza ngira ngo abari kutwumva nyine nababwiye ko hari umuntu wampamagaye ngira ngo ni wowe nababwiye ko hari umuntu wampamagaye ko ari muri Kayonza ariho yivurije ko yashimuswe cya gahini ni rukara ya rukara yambwira ngo yabyita kuri bitaro niko ni ukudasobanukirwa nanjye narabaje mpanga ni gahini ni rukara nako rukara bivuga ko ari ibitaro bya rukara ariko ntabwo ari ibitaro bya rukara bibaho abaho ni ikigo nderabuzima cy'abihaye imana cya rukara buri igeranyije hari haciyemo igihe kingana iki ariya esitera yakubwiye ko umugabo afunzwe igeranyije igihe cyari giciyemo ashobora n'ubwirukane ashobora kuba yaraciyemo nk'amezi atatu cyangwa abiri kuko yambwiraga ko umugabo nyine bamufunze bitewe n'uko ari ihohotera yakoreraga umugore
ndumva ari byo ngibyo rero. Ibyo ngibyo rwose. Sawa urakoze cyane rero, Imana ikorere neza. Uyu ni wo uhamagaye yakuriye kwa Zariya. Yarampamagaye ukumva deja Zariya yanjye ntiyarafite imbaraga. Je rero dore ko mbihuza bino bintu byo kuba umugore ashoba kuba yaravuze ku mugabo afunze no kuba umugabo bishoboka ko yakwishimutisha hari possibility ebyiri. One, umugore uyu nkurikije amakuru yaduhaye kuri telefone ko yabibabwiye mbere y'amezi atatu umugabo yamwakiye, birashoboka ko uyu mugabo yatawe muri yombi koko byanyabyo byaranabayeho ko yafunzwe akanafungwa kubera iryo hohotera n'inkeke n'icyakoreraga umugore. N'icya turabizi ko mu Rwanda barabikurikiranira no mu rwego rwo kurinda umutekano w'uwo mubana uhoza ku nkeke unahohotera baba bakujyanye kukubika. Birashoboka ko uyu mugabo yafunzwe noneho nyuma yo gufungurwa akishimutisha. Birashoboka akareba kuko yafunzwe azira guhohotera Esther, yagera muri gereza akumva ntibihagije nawe agahimba cyangwa se akaba yacura umugambi wo kwishimutisha kugira ngo nawe amushyire mu cyaha nawe ajya havuye. Ndi kubihuza mu gihe twazasanga nta nkuko abyivugira hatarabaye uko afungwa uko biri. Esther nawe urumva inkuru nk'iyo kuyifata akabeshyera inzego z'umutekano ko zataye umuntu muri yombi ataratawe muri yombi ni icyaha kandi gishamikiyeho ibintu byinshi ari nabo bizahita bisobanukira. Abaye Esther yarabeshye ko umugabo yatawe muri yombi yafunzwe atarafunzwe muri icyo gihe, we akemeza amakuru ko umugabo afunze nyamara adafunze kandi avuga ko atanaza ahari. Icya mbere azaba yarakoze icyaha cyo kubeshya inzego z'umutekano kizashamikiraho n'aho azasobanuraho umugabo we yari ari koko kizanaziramo n'ibyo uwo mugabo ari kumushinja by'uko yaba yaramushimutishije. Si ibyo aho ubundi niho bizasobanukira naho hantu hari question mark kwifungwa ku nkuru ivuga ko umugore yavugaga ko umugabo wafunze hanyuma umugabo akaza akabivuguruza ati sinari mfunze bari baranshimuse. Ibintu bibiri bidahura batarabizaho aho niho hari question mark. Ye rero nk'umuntu ubibona muri iyi mbone nimba umugore ataramu koko inkuru avuga ariyo uyu mugabo yarigize gufungwa ubwo yaba yarafunzwe yafungurwa akishimutisha. Ubwo rero bibaye ko umugore yaba yarabeshye umugabo atarigiza nafungwa na rimwe cyangwa se yaranafunzwe nyuma agafungurwa akagaruka mu rugo bakongera bakabana ibintu bigakomeza ntabe miyota yo kongera kubura uyu mugore yabazaho umugabo yarari. Ezekiyeli Azarias yaba ari mukuri yaba ari umukuri yaba yarashimuswe kandi ishimutwa rye ryaba rifite ubyihishe inyuma ariwe mugore we kuko aba atabyihishe inyuma yari kwicara gutya agaceceka ntagire inkuru n'imwe atangaza aho umugabo we wari atatiye amakuru. Ikindi akajya kuripotinga ko umugabo we yaburiwe irengero aho niho icyaha cyo gushimutwa by'umugabo we kitamukurikirana. Aba yari ripotinze ati jyewe nabuze umuntu
bize mu nzego z'umutekano mu munshakire iyo kesi hari iyo dosiye hari cyacyacyo abakimukurikiranwa ariko nimba atarareportinze umugabo akaba atarafunze we kivugira ko afunze icyo kintu bakimubaze yaraza aho umugabo wari adashange naganire na kumiyeye ndabatese mwese kumenya ko umugabo adahari bamenye ryari mwiza mutetetwe twagiye kumaribu yose even na headquarter crib hano kimihorora ati naho twagiyeyo turi kuvuga tuti twabuze umuntu babafashe igisi ati nacyo ndabatese nyuma yuko abonetse mwagiye kuvuga ko yabonetse oya ntabwo turabivuga tifanye ni ugutegereza tukareba kucyaho giti rero reka turebe ibyo byose byarabaye nta kintu babafashije icyo gihe bamushakisha bavuga ko babuze umuntu bambwiye ko bakiriwe ariko ntago bigeze bambwira ntago bigeze babafasha nyine cyase ntago bigeze babambwira ariko barabakiriye bakira ikirego cyabo bakira statement yabo bafata statement yabo rero inzego z'umutekano uko zimeze zifite uko zikora ibintu mu buryo bwa ntabwo ari ngombwa wowe waje gutanga upfa kubavuza ikibazo ufite ntabwo ari ngombwa ngo baze bakurikira baguhe raporo twakoze ibi twakoze biriya twakoze biriya twakoze biriya kuba rero umuntu yarageze igihe abonekera inzego z'umutekano ntacyo zirabivugaho ntabwo bisobanura ko ntacyo batabikoze ko ntacyo batabikozeho bari bari mu kazi kabo bari bafite ibyo bakora kandi nta nubwo babagombaga ibisobanuro n'amaraporo y'ukuba uko bari kubikurikirana sibyo ibyo rero ntibabyitiranye ahubwo ubu bucukumbuzi niri perereza ryitabwa muri yombi ry'umugabo rizabisobanura byose guperereza bize gukorwa bite kuko umuntu ashobora gukoresha imbaraga zidasanzwe kuko nubwo twaza turi kureba ngo bamenye bino bintu ahantu hari ikibazo banze bahere kuri iyo nkuru iyo yavugwaga ko umugabo ese umugabo koko muri iyo periode yamuramaze atari mu rugo yarafunze niba atarafunze nibabaza umugore ahantu yakuye inkuru z'uko umugabo wafunze sibyo banamubaze icyo yabikozeho kuko urumva kameme umuntu mwabanaga yabafunze mwabaganaga nabi cyangwa neza uko biri kosura na musura ariko no mu kiganiro ukanabikurikirana no mu kiganiro yarambwiye ngo maze ukwezi menye ko umugabo adafunzwe sibyo deja agifungurwa umenye ko umugabo adafunzwe wagiye kuri gereza uravuga uti uno muntu yafunze kuko dufitanye ibibazo reka menye yafunguwe ate afunguwe kujya ataje mu rugo ese afungurwa aho yari wari uhazi kuko mu kiganiro birahari reka rero aha mpise mpagaruka kuri ya nkuru yo kwishimutisha ni iki umuntu kuri telefone aratubwiye ati umugore amezi atatu yatubwiraga ko umugabo afunze we abonana n'uwo mugabo hari hashize amezi atatu umugabo amubwiye umugore amubwiye ko umugabo afunze afunzwe amezi atatu periode y'amezi atatu ariko ubundi umugabo tubona hari hashize amezi atandatu atari mu rugo okay kamere ku nkuru duhaye hashize amezi atatu umugore amubwiye yuko umugabo afunze umugore nawe ati umugabo akiboneka ati giye maze ukwezi menye ko umugabo adafunzwe ndahura na ya nkuru navuze kwa kuntu nabivuze umugabo yarafunzwe afunguwe arishimutisha yafunzwe amezi abiri ubihuza n'ibyo umugore yivugiye yafunzwe amezi abiri ari nayo Esther yavugaga ko umugabo we afunzwe ni kwa bizi arangije arafungurwa umugabo arishimutisha kugira ngo agere gute ahimba inkuru nawe akireho Esther cyaha kugira ngo nawe amusubirize mu kebo nkako yamugereyemo nawe bamujyane sibyo ariko kwa kwezi yishimutishije none Esther nawe yabimenye ko adafunzwe urumva haciyemo kwezi muri uko kwezi ubwo Esteri yari azi ko umugabo akirakaye akimurakariye yenda yagiye ahandi hantu kugira aho yibera ntacyaha Esteri namubara aho kuko Esteri uretse Esteri nimba
umugabo we umunsi wa nyuma baherukana yarajyanywe n'inzego z'umutekano bagiye kumufunga hanyuma umugabo agafungurwa ntatahe nta mpamvu ko Esther yakujya kuri reportinga umugabo wanje namubuze umugabo ni mukuru yarafite uburenganzira bwo gufungurwa akajya ni wabo cyangwa akajya no muri bene wabo ntabwo rero nta mpamvu yo kujya kuri reportinga niho hantu ndi kuvugira ngo uyu mugabo ashobora kuba yarafunzwe koko nkuko Esther abivuga yafungurwa kishimutisha kanyufse none yego ndi kuhumva yafungurwa akishimutisha ari naho ibi byaha bamukekaho cyo kuba akurikiranweho cyo gusakaza ibihuha ntago bashobora kwita ikintu igihuha igihe bafite amakuru ko aricyo buriya rega ngo ugize gutangaza ibyaha ukurikiranweho babanje nabo kubyasesinga kubidijera bakanabireba bakabishakaho n'amakuru kugira ngo babone kubyita icyaha kuba rero bamaze kubyita ko ari icyazi nkuru z'ibihuha iyo nkuru yo gushimutwa kuba yarashimutswe ishobora kuba ari igihe yarishimutishije weho ubwo rega umuntu kwishimutisha ashobora kubona kuti kugenda akigumira hano we akagaruka abyita ko yashimutswe ataranashimutswe si byo ariho ndi kuvugira ko uyu mugabo ashobora kuba yarashimutswe yarishimutishije nuko mbyumva gero okay nuko byumva ejo rero tatu ni urubanza nyamirambo kuri ku cyiko rw'ubucuruzi bita giki muri bya bya bitandatu bumvise cyangwa se dokiteri Thierry yavuze azari yakurikiranwa twita giki iyi gihuha yo rwose ntabwo iri mu ntabwo ari buyicike yenda iyo guhoza ku nkeke iyo guhoza ku nkeke nimba ikirego cyaratanzwe nyuma kandi batarabanaga kandi yenda mbere yaragikurikiranweho urumva umugabo kuboneka kwe nkurikije uko steps ziri umugabo yabonetse nyuma y'uko umugore avuga ko yarafunze urumva mbere nyuma yaho ntibongeye kongera kubana ubwo bisobanura ngo ibyo yarafungiye yarabifungiwe nyine icyo gihe nyuma yaho abonetse ntibongeye kubana ngo muhoze ku nkeke ariko bakurikiye ibiganiro nagiye nkora nakoranye mu kiganiro n'umwana witwa Vicky babayeyo avuga uti twe mami yatubwiye ko umugabo akatiye burundu nk'ubwo ko umugabo ari gushaka divorce umugabo akatiwe burundu umenye ko afunguye hashize ukwezi ntibakurikirana tuno muntu ko bamukatiye yafunguwe ate kuki bamufunguye ibyo agendwa babimuhanaguyeho aho nabo ntabwo harimo ikibazo uyu mwana nawe ntabwo turi bushingire ku nkuru nyirabuja yamubwiye ijana ku ijana kubera ko burega buri abana dutunga mu ngo kugira ngo bamenye 100% amakuru tuba dufite n'ibibera mu rugo n'ibintu bigoye sibyo kimwe nuko buriya aba bantu b'abatangabuhamya baza gutanga ubuhamya kuri media nabo sinjya mbaha agaciro cyane buri umuntu mpa agaciro iyo statement iba iri muri polisi uriya mugore haba harimo ikibazo kuko iriya statement utanga muri polisi bo barakuraho izi inshuro eshatu ko ibintu uvuga ubihagaze hari ukuri bisanzwe ubeshyura akurikiranwa nawe rero ibi tuvugira hano ngo umuntu araje ngo aje gutanga ubuhamya ngo ndabizi ngo mbihagazeho biriya bintu sinjya mbiha agaciro ariko ku rundi ruhande nabwo reka tubiha agaciro gato hanyuma se utabikomeza ngiyewe mu buhamya natanga ko yambwiye ko afunzwe naba nasohoye ikiganiro agahakana ko atarafunzwe inde umugore kandi yarakubwiye kuri telefone yuko yamaze kwezi namuhamagaye mu kiganiro atazi ko ndi mu kiganiro ngira ko amaze kwezi urikumva afunguwe ariko njye ampamagara nyuma y'ikiganiro navuga ati ikintu cyanteye gukora ikiganiro ni uko wambwiye ko umugabo afunzwe adafunzwe arambwira ngo ko naherutse nkubwira ngo inzego z'umutekano ziri kumushaka njye nakubwira ko afunzwe cyangwa adafunzwe ngo njye ndafunga ndi ribu cyangwa ni polisi abaye rero nawe icyo aho ngaho yaravuze ko afunzwe umugabo we atarigize afungwa sibyo ntabwo bikuraho rega ko ribu ikurikirana
umuntu bikorekejwe n'uwatanze kirego uriya mugore yaba yarushije ubwenge Azaria ni Azaria nabisobanuye nimba yarafunzwe koko bihari binagaragara ko yarafuko koko biri kose ntabwo yafungiwe i Burundi cyangwa muri Kongo yafungiwe mu Rwanda biranagaragara ko yafunzwe keseye irahari muri police muri Libira hari ko yafunzwe biza bigaragara ko iyo periode koko umugore yemezaga natanga amakuru ko umugabo wafunze yarafunzwe n'abatarafunzwe umugore yatanze amakuru y'ikinyoma ko umugabo wafunzwe hazaba hari kibihisha inyuma hazaba hari ikintu cyari kihisha inyuma y'ayo makuru umugore yatangazaga ko umugabo wafunze nyamara adafunzwe aricyo cyakindi ko bishoboka ko yanamushimutisha sibyo naba hanyuma rero wenda tusana bagana ku musozo turebe kububane nabwo tujya tubureba hari igihe abantu baza mba tukabifata wenda natwe tuba twikunze ibyo byacitse ariko reka nsana bagira n'abanyama kuza kwambika kugeza ubusa ntabwo ari byiza by'ubwabyo kuza kwambika umuryango nka bora batanga ubuhamya ngo bakwe yambereye kigusha ngo bakazana banje ngo baramubanje donc ugasanga ni ibintu biri kwambika umuryango ushatsemo ubusa kuko nabivuze ku isi abamwigeragezo ndabyemera ko bari igihe bakubera ibigusha n'ibigeragezo ariko nta mpamvu mbona yo kuza gushyira abantu ku karubanda hari ibintu by'umuco nyarwanda hari kirazira n'indangagaciro ubonye ukayifata nk'isomo kuti n'ikigeragezo bihuriye nacyo cyo kujya kubishyira ku karubanda nareka nta somo rega uyu mugore Kirezi kuba yarashyize hanze umuryango washatse n'abasebyi ko yakoresheje hariya yo gushinja abantu ikintu ngo za nyabingi mu Rwanda wenda we mu mategeko ntabwo twemera ibintu by'amanyabingi by'amaruzi n'iki ushinze umuntu ikintu tutari bupime ngo tumenye ko icyo kintu gishinze ari ukuri icyambere umuharabitse unamusebeje rero icyo nshaka kuvuga hano ntabwo kuba Kirezi uriya mugabo we ari ufunze gusa ari ukubera yuko we nawe ari umwere adafite amakosa yakoreye uriya mugabo ndetse n'umuryango yashatsemo adafite ibyo yakurikiranwa ho nawe ahubwo Kirezi ikintu yakoze yarushije ubwenge uriya mugabo yamutanze kurega kandi twebwe ari icyo tureba bareba uwatanze ikirego uwinjije ikirego bagakurikira ibyaha uwo ngo wakekwaho wowe ukaza nawe dosiye yawe ukaza wiyitanga ukazaba bayirebaho ariko ubanza kugira gute gufasha uwabirukiye mbere nicyo kintu Kirezi yarushije uriya mugabo suko nawe adafite ibyo yakurikiranwaho suko batagiye mu icukumbura no mu iperereza nawe badafite ibyo yakurikiranwaho sibyo kandi Kirezi gukora kiriya kintu ni nk'uburyo bwo guhaga sopu uriya mugabo uriya mugabo yakoze ikosa ryo kurwana intambara yo gushaka gusubira na Kirezi kandi ntibishoboka Kirezi yamaze kumurenga gutera nicyo utabona Kirezi yamaje kurenga uriya mugabo yamaje kumwereka yuko ntabwo akiri kuri levoye sibyo none uriya mugabo mu rugamba no kuza kuvuga ibi bintu byose bimeze nkaho yacanganyikiwe n'agahinda gakabije no gushaka ko kugira ngo arebe ko yarwana Kirezi yenda asaba imbabazi cyangwa se amubwire ati chill down dusubirane kandi rero ibyo kuri Kirezi ntago bizashoboka binashoboka rero niho kumubwira ati urashaka hiki wamvuye inyuma niyo reaction ya Kirezi nimba yaratanze ikirego urumva nimba yaratanze ikirego cy'ibintu abantu bamaranye imyaka 12 babana uko biri kose mbere ntazibana zidakomanya amahembe na mbere hari ukuntu hazagamo utuntu sibyo iyi myaka rero nitubireba neza turasanga impamvu y'ibi ngibi ari nko kumubwira ati yenda turangizanye sinkigushaka ahubwo wowe urashaka umeze nk'uri kunyihambiraho wiruka nk'umutangazamakuru ushyira amakuru hanze ibyo ntagutumye ikindi wiruka nk'umutangazamakuru uvuga ibyo wiboneye wandetse genyine by the way ni naryo kose uriya mugabo yakoze yagomba kureka Kirezi ukwari nimba aranasambanye kuri telefone binahari n'ibyo bimenyetso bifite biranamureba kanabire kuko akamuva inyuma
sibyo we ngo buryo rushatse wavuze waruvuze ko ngo bigaragara ko batakiri kugeza mwebwo we ubirebera he ndabirebera ku magambo kirezivu ko nubwo bafatanye kirere n'ubutaka bidashoboka ko yasubirana nawe aho kugira ngo asubirane nawe yajya he ariko uzi umuntu uhitamo kujya mu nda y'isi wendi mpamvu yabana n'undi wendi mpamvu yabuze yavuga ati umugabo se byakoko yabitangaje nibyo byose nyine urwo ni rwa rwego navuze sibyo urwo rwego ntabwo akirubarizwamo uriya mugabo ntashaka kubyumva sibyo ntashaka kubisundira iraho igihe kibaho ko ushaka na umuntu naca bigira runaka cyangwa imyaka runaka ukabona ko mutakiranye ukumbaza nkanje cyangwa mbivuge muri rusange ko mbona ibintu kwisi hanza oya tuvuge ko mbona ibintu kwisi hanza mvuge ko mbona ibintu hano hanze cyangwa ndebe ibindeba bivuge ah ndebe ndembira nimba ari ibindeba jewe mvuge ko mbona hano kwisi hanza uko mbona hano hanze abantu basigaye bagera igihe bakabona nta muntu kiberanye n'umwe especially iyo haraho bigeze umwe agatangira kugira abo ndacingana big boys cyangwa se undabonye amafaranga nge ndi kuvuga uko mbibona hano hanze hari abahitamo kavuga ati rwose pe ntabwo tukiberanye rwose ndumva binankomeretsa kuba ndi kumwe nawe hari n'ababyivugira ubwo rero ku bijyanye n'uruhare rwanjye sibyo ku ruhare rwanjye sibyo nagukundiye mbona kitagihari ubwo navanamo akanjye karere hari abantu bagira amabwiriza cyangwa se fagiteri bagenda bakunda abantu urugero sibyo ukundira kuri hambo cyangwa se unyitaho sibyo cyangwa se buretse cyangwa se utamvugira ibyo navuze ukundira kunyitaho ukundira ko unetesha ukundira ko utuma mbagewe sibyo noneho ibyo bintu ntabigihari ko biri kose urukundo ruraza ruba expired ntabwo nzaba ngikigukunda cyangwa se hari ukuntu kameramani atangiye kwishima mu mutwe sinzi ibyo ugasanga urukundo ruba rufite ibintu byinshi bigenderaho sibyo hari ukuntu haba hashyaga ubundi ntihongere gushya ukavuga ko hano hantu harimo ikibazo nibyo bintu nibyo bituma abantu batangira kumva barahaganye batagikeneranye gushya niko gufata umuntu ukamusohokana hanze mukajya gutwika mukajya gutwika urumva ubwo utajya gutwika utakijya gutwika n'umukunzi wawe kandi ari byo yagukundiye ari nabyo genda biri muri byo yagukundiye icyo gihe urukundo ruragenda sibyo nimba watangiye utwika komeza utwike uratangiye ugira neza komeza ugire neza kugira neza ni byiza wa muntu wabagira neza wabagira neza wajya wabagira neza wenda bibayeho hari abadukurikiye babyumva muri ubwo buryo wiyumvisemo ko uwo mwashakanye wowe ubwawe ntanabikweretse wiyumvise ko uwo mwashakanye bitewe n'uko umuruzi ako kanya mutakiberanye wakwiye kubyitwara mu nti wowe ubyiyumvisemo uwo mwashakanye ntago arabikwereka ariko wowe uri kubyiyumvamo ko mutakiberanye wirinde kumukomeretsa kuko byonyine kuba ugiye kumusiga kandi wakigukeneye by'ubwo byo ni igikomere ndimo ndikutambihuza ashobora kubirebayo mu maso ye akavuga ati uko mbona ikirezi ndi guhita mbihuza ni kese ya ye bibaye ariko bimeze siko tubizi ko ariko bimeze ariko bibaye ariko bimeze nimba ubumva muri wowe utagihuza utakiyumva nk'umuntu ko mugumana ibyo irinde kumukomeretsa kubona ko hari urwego kumwe ntarakwereka ese urwo rwego uramutse wowe urumugejejeho we bitwaye iki mukagurirajejeho ushobora urwo rwego ushaka kwajyaho ukamufasha kurujyaho ushobora ashobora kurugeraho utabigizemo uruhare utaparitisipye
rero kabigiraho ikibazo kuko atari uko utaru utari kubikora ahubwo nta bushobozi bwabyo mushaka ubushobozi rero nawe mwanzuro mushaka ubushobozi bindi mureka amagambo amagambo ni macyano mujye mugabanya amagambo kuri kamera mwabanwe njye mujye mbibwira abantu iyi kamera ntabwo ari urukika abantu barazana amagambo gusa bakareka gukora ibikorwa mwakoze ibikorwa mukagabanya amagambo uri yagomba gukora ibikorwa bituma rwa rwego ubishaka ko arugeraho nawe arugera pana amagambo amagambo rero ni nko kubona muburi kuku kubuza gusinzira kandi ufite ibitotsi uko byagenda kose hagati ya bombi ibarukuri nazo kuri nubaza kuri uko byagenda kose iyo twavuga twebwe twakibesha abantu bajye bihanganirana yego sibyo bajye bihanganirana ibyo byo guhangana ngo uyu mugeze yo nange ngo mugeze yo ngo tugezanye yo oya bo njye gutanya giti dusoza ikiganiro esteri cyo giti ibangamira umugabo umugabo nawe abo bashakanye akamushyira hanze nawe n'amakosa yakoze ne nibyo byasebanye sibyo mba kuko kandi umugabo urebye yakoze bituma umugabo umwiyumva cyangwa se ubona yuko batakiri kumwe nk'ibyiza kugira ngo tani ngo mwakabizana ku izi mbuga umugore nawe yaba ari mu makosa bombi rega abantu bose baba bari mu rugamba bahanganye bombi baba bafite amakosa ahubwo amakosa barutana amakosa nibishyira ku munzani ukabona harimo itandukaniro ariko mwembi muba muri mu makosa kuko tubwizanyije ukuri arobe ubu nakwifata nka gukubita gutya nka gukubita urushyi ntacyo nkoze hari impamvu yatumye gukubita urushyi iyo mpamvu rero nimba yanabaye harekeraho sinkomeza kuguprovoka ntabwo uri kunkubita urundi rushye ariko niyo mpamvu navuze ngo bombe haba harimo amakosa sibyo hari impamvu hari icyateye wa muntu kugira ibyo agukorera nawe ukagaruka gutyo gutyo rero niyo uriya nawe niba musesengura neza barasanga harimo ikibazo inde basesengura Kirezi ya kimwe nuko nazariye ikibazo cyo ikibazo oya ikibazo cyo kirimo ahubwo watanze undi kurega uriya wamutanze uramurushije ubwenge waramutanga aramurega rero Azariya ntibyari kugutangaza nawe iyo atanga ikirego mbere ubu Kirezi nawe aba ari we ugize gute ariko bidakuraho ko Azariya nawe adafite uburenganzira bwo gukomeza kugaragaza akarengane yes still aracyafite uburenganzira bwo kugaragaza akarengane ke aracyafite uburenganzira bwo kuregera aho yarenganye no kurega bamurenganyije atangiye kujya ku social media yatangiye guhindura imyitwarire ibyo ntitwabifata ko n'ubundi ashobora kubeshyera umugore iyi mihanda we buretse iyi mihanda nayo irimo ikibazo nubwo babivuga abagore bagahaguruka iyi mihanda harimo ikibazo ikibazo gihari iyi mihanda harimo ikibazo nabwiye abantu ejo bundi abantu badukurikiye baze kubitubwira muri komantere iyo uje ukavuga ngo wananiranywe n'umugore n'umugabo sibyo 90% by'abatelefone wakira ni abagabo bashaka kugutereta icyo ni icya mbere ndabihamya neza 100% abadamu baza muri social media ntitaye ko ufite umugabo utamufite uhura n'abagutereta cyane ibyo ni cyane rwose ariko twavuga ngo bareke kuza muri benshi ntabwo wabuze umuntu kuza kuvuga ngo adateretse none se iyi social media rega ntabwo ari ni monde digitale sibyo ariko abaza guterekerana kuri iyi social media n'ubundi duhura nabo duhorana nabo tubana nabo urumva ariko ubwo nuko baza agatera akajisho bakabona arayira yisize akarumuka amufashe kubera na kamera bakoze editing bakabona rero ni mwiza wo kuri kamera kurenza arayira wo mu muhanda sibyo bagakururwa no gutangira gutereka kuko yaje kuri kamera bakabona nyine yabaye umuntu udasanzwe sibyo njye niho bajya bareka mbabwize ukuri aba bantu mutubona aha ngaha ntatandukaniro rihari turacyari ba bandi twarakubiswe turaho harimo ikibazo ikindi ni ikiganiro
iki tuzagikoreye ikigano cyihariye me n'umuceri ibibazo birangaye ikibazo imihanda arimo ikibazo abagore benshi baza hano n'abagabo ndi butunguru toki abagore gusa n'abagabo arimo ikibazo abo twagowe turi mu nyungu aha turi mu nyungu tubona inshuti tubona abavandimwe tubona abajyanama ubwo iyo ubyitwayemo nabi niho bikubera ikibazo abantu ntibanyumve nabi tubona inshuti tubona abavandimwe inshuti mfite hano benshi benshi cyane zimwe z'ubunararusa n'inshuti nakuye aha ndabafite benshi cyane ariko iyo ubyitwayemo nabi nibyo navuze harimo ikibazo hari abakoresha social media nabi ibyo bakayikoresha basenya abandi aho kugira ngo bubake abandi bikoresha ashaka kugusenyera urugo exactly yewe ndaje ndashaka kumaza ikibazo kumwe n'abavuga ngo mubaze ngo iki Watinya kuvuga kabisa. Naira. Wakoze we na kibazo waza cameraman. Buretse kunyihisha. Jangwa mwiwarere. Mwiwarere. Ndamubabariye. Ati murakoze cyane. Bigiye. Cyane. Manda zombi twe kugerageza clearing. Ino ntibaruzi. Aje reka abantu babimenye. Twita gusenya. Kubaka ushobora gusenya kubaka tuvuga urugero wakiriye umunyamakuru wakiriye umuntu azaza umugore yasamba kuri ibyo mugenzi we aramusebya n'akwikiranwaho ariko harabo yubatse banabo batekereza kubikora babonye ko biri n'ibyaha harimo kwikiranwaho basubiye inyuma ni ukuvuga ngo wakoze wowe wakumiriye abantu ijana bari kujya gusebya abandi ijana ukoresheje umwe gusa umwe gusa yatumye abandi ijana bari ubwoba no kumva ko gusebya abandi hari ikibazo ni ukuvuga ngo hari icyo wowe wakoresheje sosiyete wakoresheje sosiyete kwirinda no gukora ibyaha nk'ibyo reka tusezere abantu tuvuga tuti reka tubiharire inkiko ariko reka tubibutse ko ntabwo tuza no gusenya abantu tuza kububaka nta n'umuntu tuza no kwibasira gusa iyo bibaye ngombwa nyine nk'uko tuvuga ngo dukora ibiganiro by'ubuvugizi ni nako kandi biri ntabwo twabona umuntu agiye kugira aho atsikamirwa ngo dutuze nanone nabyo biba ari byiza cyangwa se ari ngombwa reka ibindi tubiharire inkiko urayira siko bimeze ya niko kuri ibisigaye ubutabera buriya natwe regara aho tubafasha buriya rega ubujyanama ni iki sara aho tubafasha kureba neza hari aho kabasobye kuko hari igihe uhugira ahantu hamwe nyamara hari ahandi naho birimo bipfa cyane murakoze Imana iguhe umugisha ya murakoze cyane abadukurikiye namwe murakoze Imana ibahe umugisha mwinshi cyane